Zamura amaboko n'ubusho. Twese tugire ngo haleluya. Twongere haleluya. Twongere haleluya. Igitabo cya Matayo umuntu witeguye 7:24. Aruhare cyangwa some Matayo 7:24 cya Matayo, soma ku gaparagrafu kose nimba ushoboye. Some Matayo 7:24. Soma mu izina rya Yesu. Nuko umuntu wese wumva ayo magambo yaje akayakomeza. Umuntu uzawicara agategera amagambo ya Yesu yarangiza akayakomeza, akayabika, akayaha agaciro, azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. azitwa izina ry'umunyabwenge kandi wubatse umusingi w'urutare. Imvura iragwa, Haje kubaho ikibazo cy'imvura yabaye nyinshi, imivu iratemba, imivu nayo iratemba, umuyaga urahuha, habaho umuyaga mwinshi. zose zikubita kuri iyo nzu ntiyagwa. Ibyo bintu byose zahuriye kuri iyo nzu cyangwa kuri uwo mugabo, uwo mugore, uwo mukobwa w'umunyabwenge, ngo bimwikubitaho ntiyagwa. Kuko yari ashinzwe ku rutare. Kuko yarishinze ku rutare. Komeza. Kandi uwa kabiri, Kandi umuntu wese wumva ayo magambo yaje ntayakomeze. undi nawe aba mu ikanisa azabyumva ariko ntacyo bimubwiye, ntazabyitaho. Azaba nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Ijuru ryamaze gutangaza ko ari umupfapfa cyangwa se ari imburabwenge cyangwa se umupfapfa n'iby'igifu, niko babisobanuye. Imvura iragwa, Nawe yahuye n'ibibazo bisa n'iby'uwa mbere, nawe ngo ni imvura. imivu iratemba, Imivu ngo yaratembye, umuyaga urahuha, izo ntambara ziswe umuyaga nawe zimugeraho, zose zikubita kuri iyo nzu iragwa. zikubita kuri wa muntu utazawita ku ijambo ry'Imana ngo wahita. Kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Aravuga ngo rero iby'uwo muntu ntabwo byaje koroha, byamubereye ibintu bigoye cyane. Mwakira ijambo ry'Imana. Luka 6:46. Reka nsome wihute. 6:46 haravuga ngo mumpamagare iki, muti databuja, databuja, nyamara ntimukore ibyo mvuga. Umuntu wese uza undi akumva amagambo yanje akayakomeza, ndabereka uko asa n'umuntu wubaka inzu agacukura hasi cyane akageza urufatiro ku rutare, nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu, ariko ntiwabasha kuyinyeganyeza kuko yubatswe ku rutare. Nawe rero wumva atabikore asa n'uwubatse inzu ku butaka agacukura urufatiro, nuko umugezi uyihururiraho, ako kanya iragwa, kandi kurimbuka kwayo kwabaye kubi. Mungu asamehe. Data, mu izina rya Yesu, umuco w'ijambo ryawe umurikire buri muntu wese urimo, kandi ijambo ryawe rigira ububasha bwo gukiza. Ntaba ari twe, izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Mu izina rya Yesu, amen. Twese twongere amen. Twongere amen. Ngiye kuririmba none ndaretse ngire ngo haleluya. Noneho iri jambo utega amatwi, umwuka wera wumvishe. Haleluya.
kandi buri munsi uko tuje bazabwiza. Ariko dufite abantu iyo bageze hanze ibyo baza bakora basanga batazabisha, niko cyangwa se none habaye ngayo naye bakumbaza aha bavuze izo ariko ntazi hano muzumve mubimenye usobanura biri yasobanura ntazi iri muno nubwo baba bavuga ngo si izo ni wewe bavuze nimugire ngo amen. Bavuze ngo umuntu uzumva ijambo ry'Imana akarikomeza, undi bavuze ngo uzumva ijambo ry'Imana ntarikomeza, babagereranyije gusa neza ariko si izo ni wewe. Dore bizakubaho rero, yavuze ngo abo bagabo cyangwa abo bagore cyangwa abo bakobwa cyangwa abo bahungu babaho n'ibintu bisa, uzumva agakomeza n'uzumva ntarikomeza, bombi babaweho n'ibintu bisa bidafite akantu n'akamwe kabitandukanye. Uzi ukomeza ijambo ry'Imana, bavuze ngo iyo mvura n'iyo mivumo ngo uzabikubiseho ngo ntiyagwa ngo yarishize ku rutare. Muri Luka havuze ngo ntiyanyeganye, nikaho utacuza nikaho nanicuzaye harimo no kunyeganya. Yamashani bisobanuye gusa umuntu uzawumvisha akari hagati imvura nini umuyaga nini imivu nini n'ibyaha n'intango n'ibyo gusa cyane babwiye abakijijwe n'abadakijijwe ibyaha n'amakuba n'imibabaro itandukanye. Muri abakandida zobagera mwese aho isha aka mugire ngo amen. Umuntu utazawita ku ijambo ry'Imana, babwiye agaciro ka Yesu kaboneka mu zago no mu makuru. Iyakomeje imitima y'abamwizeye. Iyapokeje amahoro imitima y'abamukomeye. Haleluya. Nibwo abapagani bazamenya ko bitandukanye, nibwo bazamenya ko uriya wagira Yesu, nimubwire ngo amen. Uriya bafite Yesu. Abapagani nta kindi gihe bazabamenya kuko Satani ari mubi, ni igihe babaweho n'ibibazo bibaremereye. Hari akantu nigeze gushurirwa n'abantu ngo buri gice turusha abapagani ngo nuko iyo twese duhuye n'ibibazo ngo twe tuba twumva dufite droit fondamental, twumva ngo dufite accès, bakenshi muri Fransa twumva ngo dufite uburenganzira bwo kuja kurira no gutaka. Nimugire ngo amen. Ngo twashaka twavuga ngo ari kwezi uzagenze ibi bintu ni kubera ibintu ma urana wara ukumva uriho wari kumva ni sawa. Nimugire ngo amen. Mwishogiye ngo niko twaza agakiro kazi ugiye gufatwa kandi natinda. Nimugire ngo amen. Ngo abapagani n'abakagaka ngo nigiye baremererewe n'ibyago n'amakuru ngo bibuka kuja gutakira uwo bazabatakira, ngo bakibuka ko bakoroganye, vuga ngo bagakeka itege gatatu, amasaka rero mawaza kaza. Nimugire ngo haleluya. Bazabikana kuta akse bafite nabona amasengesho aho tubakirana mana data watwese n'ijuru none imbaraga bamuka muri Amerika mabwire ameshi n'idini, ariko hari idini ridakora bigasaba kuvuga kuri mu mutima. Nimugire ngo amen. Icyo gihe kimanitse abatabana n'Imana ibizo bakoze bizabisesuka. Nimugire ngo amen. Tabayimba bari tabatamurya abana amasengesho bagira abeshi disikuru zibimenyere, disikuru bakora kugira ngo twumve neza twembe twicaye, ariko hari isengesho ryo muka
amaceri ari mu ryari agataka mu rurimi rwawe uza wiyuzuza n'Imana ejo iminsi itazakugera n'imvura wamara ugasebukana abantu bazabiyahura abandi baza bakora ibintu bikomeye nyuma y'ibibazo. Abantu batagira Yesu umugire ngo arebe, ariko abantu bagira Yesu ngo baba baturanye ngo nihumure. Nigeze ndihabwa igihe kimwe ngo iyo umuntu ngo yizeye Yesu ngo baturanye n'umuntu wamuhumuriza ngo ariko kandi iyo yinjiye neza mu mwuka ngo aba yaramaze guhumurika. Nimugire ngo arebe, ibibazo byose byamugeraho mwihumure byarabitanze ngo kubera umwami wese afite ibisobanuro by'ibyo bita umurimo buriya ntakimeze ari twiki. Nimugire ngo kasafashwe gutekana. Nimugire ngo akunda niba usuzuma ijambo ry'Imana tegereza hari ibintu bije n'ibikugeraho ubwo kwawe mutazota umutwe mutora amashashi hano mu muhanda uzogenda warapfuye bakimenya mu muhanda inzira. Ariko ijuru rirahagaze kugira ngo rikomeze rihumurize rinezeze ritanga amahoro mu mitima y'abamwizera. Nimugire ngo amen. Urutare umuntu azayubakaho agakomeye n'ijuru kandi ijambo murarize ariko mwandiciye amazi. Haleluya. Abantu ndakuruba n'ibitekerezo byabo kandi bazabitora aho ngaho barabasoma ijambo riri iruhande rwabo bararize. Nimugire ngo amen. Iyo umwuka muganje wihangana azamasubiza amashuri atanu imbaraga akomeza mu buziro zo kwifumba gatanu. Nimugire ngo amen. Mwuka wera gusanga tekoga Bibiliya ivuga ko dukwiye kubabarira. Yagira ngo yumva amakuru akayakubita umugeni bari kuzibuza yakoreye kawati sabu tiwanze gukomeza ejo bundi uzareba izakubaho. Haleluya. Ijambo ni urutare. Iyo bavuga ngo kubaka kuri Yesu yitwa jambo. Iyo ijambo ry'Imana ryubatse urikomere riguhindura ikintu utamenye. Haleluya. Twese tukiri ngo haleluya. Soza ijambo soza ijambo ry'umurimuka aka kantu sakanejeje. Nimugire ngo amen. Karavuga ngo telefone yashize umutundi. Haleluya. Aka kantu kavuga ikintu gikomeye. Navuga ngo dore yarabajaragaye hano atari ko ubwituza mu mpamagara ngo databuja ariko ati mwumviza mvuga abantu bo kwita umuntu shefu wawe, abantu bo kwita umuntu umwami wawe, ariko nta kintu yobabwira ngo bacunge uko ni umwami wawe uwo ni so ushaka datawe uwo uri umwana wa so ato gutuma no kuzana amazi. Sabeti ikikaitso mugamo sinzi. Nimugire ngo data utasabu ujitu kavuga yamaga mudore mbere umuntu wese uzahundi akumva ibyo mvuga akabikomeza ngo dore kwasa. Amen. Dore picha. Haleluya. Amen. Araba ngo bize ko umuntu watekereje kubaka inzu warangiza waracukura cyane. Mwumva ijambo rizari mwicawe. Nimugire ngo amen. Haleluya. Bwira mugenzi wawe waracukura cyane. Ariko ishuri rwandikiza uzi kwishura ijambo utazabukora hano. Nimugire ngo amen. Uzapfa ubundi musima ukaza kuba ibindi bintu waracukura cyane. Amen.
ariko bishyurwa umutima ukazongera ngo kubaza bacukura mu mwuka. Kubaza bacukura mu mwuka. Nimugire ngo amen. Bazi kubisaka kiza n'ibintu gusa wazari cyangwa uva kuruka mu wasiriye bisaba gucukura. Haleluya. Waracukura arongera aracukura vuga ngo cha agirepfa yubatse kuruta ariko ngo usingi afika. Nimugire ngo amen. Ahangaha umugezi ngo wuzuye urubira wawe no kugenda vuga ngo ni kwa kwenye mwamba yarawe kuruta aravuga ngo uno mbuzoza hondi uyamara kumvizo kirafite mvuga kabikomeza biramugeza ngo gukomeza bikomeza bisobanura ngo hari ibintu bishobora gushaka kubivanga ariko ugakomeza ukavuga ngo shika sana ulicho nacho usije mtu akakunyang'anya tajira. Usamira ngo kiza ni kitu usofa utundo usanga ukitundo ni kitu fata ukakirinda ukagikomeza langosa sasa leo naingia kwa ngego amen. Hari ibintu bita amarangamutima iyo mutrese mu gucukura aza cukura karengama ariko bavuga ngo amarangamutima ngo ni kurusha ya mbere. Nimugire ngo amen. Memela apotela aya amarangamutima. Nimugire ngo amen. Amarangamutima tibiragira makuru bivuga. Nimugire ngo amen. Ibizoba ibindi zose nabyo bibika na amarangamutima nta kibazo kirimo. Nimugire ngo amen. Yatangiye gucukura ngo azacukura agahushuka wakongera kibaza ibintu ko bigomba guhagarara mbiyashitse wazahura na kushe ya kabiri kuva ngo bavuye kwibara ry'igitaka agashika ku yindi kushe. Iyo kushe rero nayishuye ngo ni kushe y'ubwenge. Nimugire ngo amen. Imana igambira ngo turashika wongera ucukura. Nimugire ngo amen. Bagushutse amarangamutima ariko ubwenge bw'abahindukirirwamo iteka barwanya ijambo ry'Imana mu mitima yabo bakoresheje imyumvire y'ubwenge bwabo. Ngo none utangagurisha ushaka utagwawe nimugire ngo amen. Iyo muri bakubura uvu ubwo bwenge bwawe niyatuyiwa Imana. Nimugire ngo amen. Kuko icyo ugiye gukora cyose ubwenge bwawe usaba igicecuru bwanga igicecuru kigatabuka ijambo masengesho ariko ugomba kubwira timuzi ko bizarushaho ikigwamana bazakoresha. Umwana yatangira kugurira mu kwizera akamubwira ngo ariko ukwiriye kugira iki ubwenge ariko akenshi si ubwenge wamubwira bw'Imana pana kuba ngo zararenze tibyarikoresheje nubwo we barakurikiye umuntu vuga ngo musamani niko Bibiliya ivuga. Nimba bikunaniye uri inyuma y'ibyanditswe wubatse ku mahame yawe. Nimba bivuga ngo wihanganira byose uvumilivu ni uvumilivu ntayandi makuru ari inyuma yawe. Nimugire ngo amen. Biramugenzi wawe ngo hano ku rutare aho ni umuhanga. Icyo Imana izitakira guhindura ubuzima bwawe ikabuhindura ukundi ikabuhindura busha ibyahoraga bikubabaza bigahinduka ubusa. Nimugire ngo amen. Ibyahoraga bikuremereye ariko birasaba gucukura. Impamvu nababwiye gucukura ni ukukubwira ngo ntibyoroshe akazi ko gucukura. Bene wacu abangaba muturage bitwaza dukunda kugaha kubera ko bafite imbaraga nyinshi. Nimugire ngo haleluya. Kuko kabaga kagoye gucukura kindi gitakugawe mu mwuka kugira ngo ugere ku rutare bigusaba kurwana n'ibintu bitandukanye. Marangamutima yawe ubwenge bwawe ubwenge bw'isi abantu ibintu ni byinshi biba byakoze obstacle babigenda bifunga amabariyeri bikavuga ngo ntarusha. Nimugire ngo amen. Wahushuka abandi ugasanga bapfuye wahushuka
ugasanga bamwenge mwisi bahagaze wagira ngo ugasanga bamukunda faranga ko barwambaye ko uri mu biki ngo mudora abantu ibinombe byabonetse nimubwire ngo amen wowe ukavuga amabere ni menshi ariko cukura ngira ngo zo gucukura turese yose imbaraga rehe ikaretire twazwi ngo krese ngo beshi ferko nene ndikura nimubwire ngo amen cukura iriya treso ikashe beta tuvuge ngo amen hari ubutunzi muri Yesu ni ubutunzi butagaragara Yesu ni ubutunzi iminota isigaje tushimira icyo tuyikora dusenge twishimire Mungu cyangwa se twekubika tumanure n'inzu tuzize mugire ngo amen dusenge twamba ijambo urambwira ngo igihe cyose turangije kubwiriza ngo twakunze dusenga ngo kuruta gusirimba nasanze ni nko gupepura ibintu byari bituriho nimubwire ngo amen ariko gusenga nako mbihabwa ngo nuko gushimangira icyo wumvishe kugira ngo ucike neza nimubwire ngo amen ubwo nibwo utangira kuvuga neza ukazubwira Imana ati none se Mana we harabinda wosa none wabishoboje wabimpa ngurikika neza amara kuryitsa neza ngo ugataha gashikiriko nakuzukora meditation ariko ubona gukorera ukisiriba hari ikintu mucakirikisha ivuga butumwa uzamusangaga nyamuhigi yose kera yaguze nigeze niti igisiriba rusatuma nimugire ngo amen zayambisa kubiti vuga ngo babuze ibyo bavuga basengesha umusozi muremure kida abantu bose bihimbiyeho sirimba cyacu sakuma nimugire ngo amen ntakibazo mugire ngo haleluya reke dusenge tekereza aho wubatse umara uhitemo